Ubureyo burya buravukanwa, ubureyo burya ni nk'ingabire, abimana yahaye barabuvukana, bakazanarinda babusazana. Nkunda abafana bawe reyowe, batita ku mafaranga, iyaba amafaranga mama we twafanye igikona. Rayon Sport, isaro di Nyanza. Uwo ni Malaika na Feza bati ubureyo burya buravukanwa, ubureyo ni nk'ingabire, abimana yahaye barabuvukana, bakazanarinda babusazana. Rayon Sport, nyuma yo gutsinda AS de Kigali, nyuma yo gutsinda Police FC, hari bamwe mu bareyo bagaragaje ko bafashe icyemezo bati twitandukanyije n'ikindi cyari cyo cyose cyaza gisenya Rayon Sport, bati twitandukanyije n'umuntu wese waba ufite umugambi wo gucama ibica bareyo, bati twitandukanyije n'umuntu wari we wese waba ugaragaza ko afite intumbero zo gukoma mu nkokora ubuyobozi bwa Rayon Sport, nyamara mu gihe bwo butwereka yuko byose bishoboka ko n'igikombe cya shampiyona bwakegukana. Ayo ni amagambo yakurikiye umukino wa Police FC wabaye ku munsi w'ejo, ku munsi wo kuwa gatatu. Abafana hirya no hino mu gihugu twatembereje mikoro ya Rayon yacu TV maze tubasha kumva bimwe bivugwa mu bakunzi ba Rayon Sport, kuko n'ubundi Rayon yacu TV igera mu bafana, ikagera mu batoza, mu bayobozi ndetse no mu bakinnyi. Aha ni kuri Rayon yacu TV, nta handi wasanga aya makuru uretse kuri Rayon yacu TV. Benshi muri mwe Rayon niyo nshuti, mu kubya turakwanya bidutera ishema, Imana niyo nkuru ibaragire ibarinde. Ijambo meranda ryumva Rayon Sport ikimara gutsinda AS de Kigali hirya no hino, abakunzi ba Rayon Sport barishimye bati Rayon Sport udukoreye umuti, uratunejeje. Kudutsindira AS de Kigali yari yaratwibiye imyenda. Abakunzi ba Rayon Sport ntibiyumvishaga uburyo AS de Kigali yambara umwenda wabo, umwenda w'ubururu n'umweru, Rayon Sport ikambara irindi bara. Mu bitangazamakuru mbere y'umukino wa Rayon Sport na AS de Kigali byari byacitse, bamwe bati iri bara ntabwo turizi kuri Rayon Sport, bati ibara ritari ubururu n'umweru ntabwo tuzi Rayon Sport ryambara, bati nyamara ibi biraca amarenga ko Rayon Sport iri kugenda itumwimerere wayo, bati iyi Rayon Sport twarabibabwiye mbere, twababwiye yuko ubu buyobozi buzayigeza habi. Bamwe bati twe twaravuze tuti iyi Rayon Sport bakimara kuyiha uyu mugabo, bati ntabwo ikibazo bagikemuye ahubwo barushijeho kugiteza, bati ushatse gukemura ikibazo cya Rayon Sport ntabwo agikemuye neza ahubwo arushijeho kugiteza. Bamwe bati abo banyamakuru bari mu kuri, abandi bati nta kuri na kumwe barimo, kubera yuko twiyumviye bavuga amagambo mabi, bavuga bati tuzagumura abakunzi ba Rayon Sport kugeza igihe ubu buyobozi buzavaho. Nyamara hari bamwe mu bafana ba Rayon Sport babifashe nk'aho banyamakuru ari intwari, abandi babifata nk'aho abo banyamakuru ari ibigwari. Na polisi y'igihugu abona abahamya, iyo nibutse uwo mutaga. Amagambo nk'ayo mu bitangazamakuru, bamwe ku bakunzi ba Rayon Sport barabyumvaga bakabyakira, batariko ubu buyobozi kuko burashaka kudusenyera ikipe, bati ubuyobozi burashaka kudusenyera ikipe. Ariko wareba impamvu y'ibyo ngibyo, washaka impamvu bavuga ibyo ngibyo ukayibura, kubera ko Rayon Sport byagaragaraga yuko koko iri gutsindwa, ariko igatsindwa iri gukina. Bamwe bati ni umutoza, abandi bati
n'ubuyobozi ariko ibitangaza makuru bimwe na bimwe bifite inyungu muri ibyo ngibyo biti n'ubuyobozi ubuyobozi bufata icyemezo buhagarika Masudi Juma abafana bamwe bati ntaga ikibazo cyari Masudi Juma bati ahubwo ubuyobozi nibwo bwari bukwiye kugenda kuko ikibazo si Masudi Juma kuko yaduhesheje shampiyona ya 2016 ayiduhesha ari umutoza w'umuhanga bati subu nibwo abaye umuswa maze bamwe mu bakunzi ba Rayon Sport nanone batabivugagaho rumwe kuko murabizi ko Rayon Sport yari yaracitsemo ibice bamwe bati Masudi Juma nyuma yahatwara ibikombe bya muri Rayon Sport yagiye agaragaza kutitwara neza yagaragaje ko yananiwe mu makipe yose yanyuzemo yagiye yirukanwa ayagejeje ahantu habi bati rero kuva ubuyobozi bumuhagaritse si ikibazo ahubwo ni igisubizo ibitangaza makuru biti ikibazo nago cyari Masudi Juma bati twarabibabwiye uyu fideli wanyu yarakuye kwegura abandi bafana ba Rayon Sport bakajyabwira bagenzi babo bati nyamara mwibwe mumeze nka cyakirondwe cyumiye ku ruhu inka yarariwe kera abandi bati muyiturekere twasezeranye nayo ko ahizagwa ariho tuzagwa haba mu mvura y'amahindo haba ku izuba ry'igikatu yaba mu ijoro cyangwa ku manywa bati tuzayirwanirira kugera Rayon Sport igeze ku gasongero k'ibyiza twifuza mu bakunzi ba Rayon Sport nago byavugwagaho rumwe ariko yaje kugira gutya yisasira AS to Kigali bamwe bagwa mu kantu abandi babyena murera Gerari di Dio fili warai fata umufana w'umwaka rwarutabura Rayoni wowe nkunda ni kimenyimenyi Abo baguye mu kantu ntago bigeze bishimira uburyo Rayon Sport itsinze kuko bari batangiye kwitega iminsi bavuga bati AS to Kigali nyuma ya Gorilla FC nigiye kugaragaza ko ubuyobozi bwa Rayon Sport bunaniwe bamwe bati ntago abakinnyi baba banywa mukaro n'ibindi niriwe mvuga bati babashe kuba batsinda ikipe ya AS to Kigali Rayon Sport imaze gutsinda AS to Kigali bamwe mu bakunzi ba Rayon Sport barishimye bati irabwejagura irabwejagura ariko abandi bati musigeho mwibyina mbere y'umuziki imbere hari Police FC bati Police FC ni muyitsinda nibwo tuzemera koko ubwo buyobozi bwanyu buri mukuri ko buri mu kazi abandi bati nabyo muzabyibonera bati igitinze kugera ni umunsi bati kuko Rayon Sport twabonye ntabwo Police FC zayihagarara imbere nuko byaje kugenda maze ku munsi wejo ku munsi wo kuwa gatatu isa 9 n'iminota mikirengaho Rayon Sport na a Police FC ruza kwambikana Ureyo burya ni nkingabire abimana yahaye barabuvukana bakazana rinda babusazana Nkunda bafana bawe reyo we batita ku mafaranga iyaba mafaranga mama we twafanye igikona Rayon Sport ntabwo byari byoroshye ariko byarashobotse Rayon Sport imbere ya polisi Police FC yaragiye bakana kuva umupira utangiye kugera umupira urangiye Police FC yatsinzwe igitego kimwe yabonye occasion imwe gusa imbere y'izamu maze Adolphe akora save iyi Police FC yararushijwe bidasubirwaho Police FC iza gutsindwa igitego kimwe cy'umusore Willy Esson Onana kuri pasi ya Youssef maze abakunzi ba Rayon Sport aho bari hirya no hino baranezerwa babyina murera na babandi bavugaga bati tuzarebe kizikura imbere ya polisi babyina murera nyuma y'icyo gitego Police FC yakubiswe pasi nyinshi zitagira umubare maze abakunzi ba Rayon Sport bati koko ati ubuyobozi bwacu buri mukuri bati niba koko bigera kuri iyi tariki nta kirarane babereyemo abakinnyi niba koko abakinnyi bagaragaza ko bishimye uko babayeho muri Rayon Sport bati ni ukubera iki twe dufata dushaka gushyira ibibazo bidahari kuri komite bati ikibazo ni ikihe ubundi bati nta kibazo na kimwe tubona cyatuma tudashyigikira ikipe yacu bati koko twari twaratwawe buhumyi bati ariko
ubu nibwo twaza bati twitandukanyije n'ikibi cyose twitandukanyije n'ushaka gucama ibicabareyo bati twitandukanyije n'umuntu wese ushaka gusenya reyo bati uzayirwanya tuzamurwanya natwe twituje inyuma ya Rayon Sport tuje gufatanya n'abagenzi bacu ariko kandi burya ubumwe bw'abareyo buzanwa n'insinzi abareyo hirya hino mu gihugu babyina murera abareyo barishima karahava bati bakinyi bacu ubwo muduhaye noheli nziza natwe turaje tubahe noheli hirya hino mu magroupe sinabigarukaho bari gukanda akanyenyeri ku bwinshi abandi bakusanyiriza hamwe umusanzu bati duhe Rayon Sport yacu noheli nziza jambo meranda ryumva nkumva budala Se nezo ni se kamana Umuyobozi umurenzi usenga Abareyo bati Byara nashobokaga yuko na Kiyovu Sport twari kuyikura hamano 3 Atariko byavuzwe ko hari bamwe mu bakunzi ba Rayon Sport tudashatse kugarukaho bagaragaye bajya muri camp y'abakinnyi bagumura abakinnyi ndetse n'umutoza babyumvikanaho kugira ngo badutsindishe batariko ibuye ryagaragaye ntago riba rikisha isuka bata amakosa yaragaragaye yarabaye twarabibonye batariko igihe ni iki Rayon Sport ngikosora amakosa yabayemo byanyamara byagiye biterwa n'abakunzi bayo n'abandi banyamakuru bihita abakunzi bayo batariko abareyo nibwo twaza abakunzi ba Rayon Sport bishimiye insinzi noheli nziza abakinnyi babo babahaye Rayon Sport one team one dream akayira gasangwa mu mabara abiri ubururu n'umwera amasumbu uko ari abareyo bati gicumbi na Musanze nizo zitahiwe bati nubwo ari ku bibuga bibi batariko twiteguye kwakura amanota 3 bati kandi igikombe turagishaka ayo ni amagambo y'abareyo nyuma yo gutsinda Police FC batangiye kubona yuko n'igikombe bishoboka yuko bagitwara kubera ko amakipe byavugaga ko ari kwiyubaka ku buryo budasanzwe ariko Rayon Sport yatsinze yarusha abareyo batangiye gutekereza igikombe hirya no hino iyi ni Rayon yacu TV wa utarakora subscribe yirukore subscribe hano kuri Rayon yacu TV mazuze dufatanye kubaka Rayon twifuza Rayon Sport itsinda bakeba Rayon Sport ijya mu mahanga ikabatitiza iyo niyo Rayon twifuza Rayon Sport itavugwamo ibibazo by'ibirarane ku bakinnyi bijyanye n'imishahara Rayon Sport itsinda iyo niyo rimurera twifuza abareyo hirya no hino muzagire noheli nziza Yeka ijuka hajura hombe ngarambi Abareyo bati umuntu wese ubigeramo uruhare gutsindwa kwa Rayon Sport twifatanyije nawe twitandukanyije nawe twitandukanyije nawe bati uzarwanya Rayon Sport natwe tuzamurwanya bati kandi umuntu wese ubigeramo uruhare mu kubona intsinzi ya Rayon Sport twifatanyije nawe twiteguye kubaka Rayon yacu bati ikiduhuza kiruta ikidutanya bati ese ubundi abarwanyi komite n'iki bayishinza abareyo mu mwuka mwiza abareyo bagarutse oh Rayon bafana ba Rayon Sport aho muri hose muze twubake Rayon twifuza iyi ni Rayon yacu TV amakuru ya Rayon Sport nakagaruka utisina na jyojyori n'aba polisi kagere na jakesha uti ntibahusha nawe kanyama yayi na kanyandekwe Gerari di Pio Fili warayifata
umufana w'umwaka rwa rutabura.